nyishura cyangwa twigaragura hangaha twigaragura kuri bose babireba ubu se twigaragura gashituka nkuri hejo uvi wanje kugira ute umva umbwire frafu ruko twuko ntago nshaka kukumva ako se frafu no gusakwerekera umugore koko ako akagabwe kamafuti umugore wawe giye mugenana mufuka igihugu kidakubita imbwa cyorora imisego buna kwereka wanyana yimbwa we naho se kidakubita bambuze cyorora iki urumva kitorora ibihombo Uragarutse kandi? Ah? Uragarutse. Ah no, naho rwose sinje kukwishyuza. Nje kugusura nk'umuturanyi. Ariko se wayuza rega nange bura ndu umuntu kandi nange kumbona rwose no kutuba nta kibazo. Rega nawe nta n'ikibazo cyawe buri. Shatse wanampobera uyu munsi. Aho tugiye mu nzu. Oya, ndashaka ko tuganira nk'abaturanyi. Ariko ndura ho furako. Urahora komeye furako. Ndagufasha. Ndu pam. Gipozo nke. Umbura fatwa amiko urya urafata byose ushobora kwishura no no ushobora kujya kwishura ushobora kwishura ushobora kwishura kubishyura ushobora kutwishura none uratwishura uratwishura yewe reka ntabaze uratwishura ninzu muyijyana ninzu muyijyana ariko urona uzaho bakubita ku buryo wakubita agashenze gutyo ntabwo uzaho kubita nyina wagakubisa reka ndakubita Ariko cyane cyane igitsina gabo.
igitsina gore yo ntaga ari ngomba cyane ukamunkomaguri urumva ku buryo bazajya abanyana vuga kwa frafra bagira gutya akuso ubwo wirengagije uburyo ne wirengagije karatenize ku buryo wazumbwira yo magambo ameza gutya wirengagije ibyo niza byose we nashaka gusa nize reka tari ubwanwa gusa ngenzwa n'ubwanwa gusa wa wanyeretse umuntu ngo wasamba ngo wasamba ngabanza no gukomera hano ukabanza ukareba ibyo ari byo reka nzimpamagara kitwa madawa urumva ukankubitire ku buryo kazajya kareba kwa frafraka akavuga ati ntago nzasubiranye reka nzinkahamagara kari kanzengereje muri iyi minsi ibintu nk'ibyo ngibyo rero ntugakine nabyo tumuhamagara utabanje kumbwira muhamagare ntirekere kubanje aho ukambwira ngo nyine ngagana gute ngareshya te urumva nyine ukabanza ukambwira n'ibirapima uzarwana n'ibiro cyangwa uzarwana n'umuntu umusaza ujye umenya ko hari abantu bameze nk'inama kandi njye ndihe ruhaya ubwo njye kurwana n'inama indusha ibiro uzarwana n'ibiro cyangwa uzarwana n'umuntu ariko umuntu aba agomba kubanza kumenya uwo agiye kwataka ukuntu bimeze nkamenya uwo ngiye kwataka navuga ati nimwataka ndahera ntuzi ruhaya ubu se ndwanye n'inama kandi uzi ibiro ibiri inama zigira kubitiramo gutya nkazamubona nde kutabaje ariko ndumva utangiye kugira ubwongo bw'ibiro ibiki byose kwerekize nge nzi ko ugomba gukubita urumva okay nibona nacyo maze reka nigende ndetse nyine buri kintu da urumva ntanubwo aregaga kanganya ariko nakantu kagasaza kumenye gusa nagasaza nakantu kagameze ukuntu nyine gusa kandi ayo mujoro baragasaza ko ngako nagakubita ko ngako nibaragasaza Sugo kubita basaza gusa ari gari nabasore nyine shaka ko igitsina gabo cyose cyakinjira mu hano umuntu wese uvuga frafra nabe uzajya utuyorera ufatirana ngaho wona kibazo ngaho banzu nyishure rero amafaranga y'inde yafite igi frafra ngo nyamara amafaranga we umanzu me kibiri nge kwinywera kantu hari kujya nyine se oya naka kwiyina aho nukanjane gutyo ko wibone hari ryo ribonza okay ngaho ese tangira witoza ubundi ndebe ukuntu uzandina sa nkuje imbere nyine uri kunsebera nk'inzira ndebe ukuntu bizajya bigenda neza nuko fata umubonza uzahakazi umfate nk'ikintu cyita kukurinda nuko ubona ingegera nkagira gutya urumva none cyangwa ngiye kubise gutya urumva ukuntu ibintu byo birimo urekera we nayo umbishe sample eh nayo umbishe ni sample sureba sureba bino bibira umaye njewe ngiye gukubitira abantu na muntu n'umuzamenyera ucyaho ngakumenyera iyo ni motivation muhaye nge nyoma nashobora kukwima sample atari izo kugukora ngakwereka ibintu nize nubanza nk'ifora ngakubita umuntu no hari ikindi bita tayici twize tayici noneho tayici nubanga ibintu byose ubizana gutya urumva iyo bigeze muri tayici ibintu byose bitwara gahoro gahoro urumva noneho iyo bitwaye gahoro gahoro urazamuka ugakubita akantu bita tsuki wayikubita urumva ugakubita ikindi kintu bita mayigeri gakadashiya bose iyi ruhaya ko mbona indenze nishura sumuhamagaye ngo unyishure cyane rwose dore amafaranga yanjye ngo ngariye ndavuge nayo guhereza ngo yakuyobeye dore nyine narinyaje uwo muntu yamuhereza ngiye nayamuhereje ahubwo mureba narinyamuhaye rwose ngo yaguhe narinyamuhaye ngo abahe frafra ngo yahaye uwo sana mwishyurane bakome umwe yishyura undi ya amafaranga frafra ngo naravuze ko yahaye iyo ngo ese watwangiye kugongana mu ziruka muretse mbabwiye amafaranga reka mbabwiye ndasaba nange ndi mideni iki nange ndi mideni nahite kumwishyuza nenge kumusanza ari kumwereka ibintu njye kumukubita njye warambwiye ngo nkinjira aho ngaho aravuze ngo frafra aravuze ngo arayamusigiye nange avuze ko amafaranga yaguhaye arabeshya muramuyobewe ubwo we nakuriye nani yakuriye ese ubundi we nongeye guhurira nawe muri diri gute ese ubundi we duhurira hano gute njye frafra arampamagaye ngo anyishyure ubwo we nishyuza hano uyu nguyu nange arambwiye ko ikintu tumubaze tujye gukomangara mumubaze wese yego nari naje nengeye kumwereka ibintu njye kumukubita ubwo nawe wararifite ubwo nawe wararimo nange nararimfitiye nyine nange ndi mideni njyewe nababwiye ko nta mikino ngira mva madawa zogeya pare
Oya, umva mubwire ariko. Bakubwiye bisusu bari we muri uyu mudugudu. None se ko nkuzi kuri umuyobozi, none nta gusuzugura. Umva. Amafaranga. Amafaranga fura. Amafaranga ndimo. Ako umuyobozi utumva baho. Namafaranga nje nange yara. Ufite kuvuga ko ndumva nabi. Oya nagumva nabi muyo. Nago usanze nje ndi kumubwira ngo amatekinike. Ari kambwiye ko nako burara tubeshya. Arababeshya nago muze nange mumfashe kwishuza muyo. Ahubwo nje nenze amahirwe nkubonye mumfashe kwishuza. Genda rero no kubitura mu ryango ushwanyuze. Tumeye ko na ushaka kwishyura. Urushya muyo. Urushya. Ura na ushwanya nzanje. Fura fura unzamufute. Nzamutera mu kwita. Urangira ushwanya cyawe na urakanga. Ariko ubuze. Abukeka nako ubushize ari watumye ncika. Yego nawe umugi. Abura watumye ncika ubushize. Eh? Nta watumye ncika. Ukamubwira. Tere bana cyacya ducitse. Ukaza ni byo. Umusanzu watangumba rundi utanga kra. Korokana nawe wa mugenga. Ndubu, iyi mikino nzayivamo ryari. Ubushize narakarindiriye ikasohoka. Ubuse nkuri kikwere. Furafu. Ugarutse ku muntu nako humura ariko humura aho ngenzanye ngurushimishije. Ibyo bwoko ki rero. Humura ariko none nge naje mfite umutima mwiza. Urumva? Ngiye kandi nkuza ni inkuru ishyushye ishyushye. Urashaka kunkwika se? Reka reka aho ngaho nawe utangiye gukeka ibitari byo. Mba rero frafu. Urumva? Ndabizo kubana urebaho. Kubana ndebaho. Wakigoryiwe naga kwari mfite yarananiye none ngo kubana ndebaho uzabwijyanire. Si umuza ni cyuki ni wanyishyura. Ku mukanyu urajumbire nibiyuki. Ninde wakubwiye ko nkunda ibyuki? Aya ariko aho ngaho nawe ibyubuki se. Ngiye mfite umukobwa mwiza. Ngiye ndashaka kumukuzanira. Urumva? Umukobwa mwiza kuryo amureba ukagira ni marayika. Urumva? Uwo mukobwa rero umurebye yatugira ubwoba. Nahita ngira ubwoba. Cyane. None se sha mu maso ateye nk'imbogo ku buryo je namureba nkagira ubwoba. Reka reka ateye nka marayika. Ateye nka marayika. Umva ibyo bintu byabisi nabyemera ndanabisetse. Oya ngiye sinje ibijumba ngira umukobwa mwiza. Mbanziranye n'abakobwa beza b'ibyuki mana. Umukobwa wawe wowe sinje ibijumba n'ukuntu umeze ubwo yabameza ngiye mbanziranye n'ibyuki birenze urumva sha umva nkubwire numuza nari mwiza narya deni nkurimo nzatandika kwishyura aha sawa none nzatandika kwishyura aha se umva subuko yama na yandi usukayama naya guha pe nayo muza nayo kayama naya guha none reka nkwereka reka muhe gahunda none mu gitondo ejo mu gitondo mukuzanira nimba ufite gahunda koko ariko atari bya bindi bya byo kunyinisha kareka na nazinduka nikoropera kugira ngo atazancishe mijisho urumva neza nasinduka nikorera amasuku kabisa ariko utankinishije kukunyinishe none ingo tunaza ikuramo none no ngende ukorope atazagucisha mijisho kugira ngo ubwe kuri umukire muri kano gace wose uri the boss eh oya ndu umwami banyigusisha yego ngende umwami ndu umwami eh nabimubwiye ngo uri umukire ewa ni wumva se undi kare kose uje uvuga ibintu nk'ibyo ngibyo ariko ibyo bikuzana bya bindi by'umunwa wawe ndi kumwe n'umuntu ngo nyishura nyishura uvuga gake ariko nyine ahubwo reka mbanze ngwino mbanze nana kwakira akantu ko kunywa cyakora wawuri here nta nuguri ruhaye wanyana yimbwa unyiti mbwa ngenda kujya kurwana n'abaya bana yakarakaga kukuruka mese kameze nk'umwumbati w'umyo mu mese none ureba wa mugore ukuntu ari inshinzi wabonye ubushinzi uriya mugore yari afite ameze nk'icyamutsada ni inshinzi mwe yadaga ndavuga ngo abanyaho umuntu hereza bibiri byanjye ako bibiri nsaba misemenya n'impamvu nakubiswa nta muntu umufaranga buke wari wamaze agwaye amafaranga makeya ariko sha urabudashinga wowe ngo urabyira wowe urabona warakwica n'isazi uzaga tekinike gashasha pete uzaga tekinike gashasha pete icyaba mangu no umwereka ga tekinike nize kitwa bushu nkahita mbakura amaso ngende urumva okay uragakoresha ukura ama yawe rero kuko ndashaka kugenda nta nari mufite nyamvira cyane ashaka kugenda nta nari mufite kandi nyamvira ubugoryo ufite ubwo se nakura amaso yange ukarindwa nani ubu undindi urabudashinga ngo urabyina wowe urabona wandinda Nago nango ndashinga nabyina. Ako uziyo tekinike ndanazanye yitwa hushu. Urumva? Wowe mbabara basi ureka mwere. Icyama amahirwe nkahita mpura n'abaga bo we. Uno no kompetire tekinike yanjye atanje. Urumva? Nge kompetire tekinike. Nge agize amahirwe bakaza gusa. Agize amahirwe bakaza. Nge agize amahirwe bakaza. Arumbana n'imbwa. Eh? Arumbana n'imbwa, komera. Ni kuri izindi.
niyo nkuru gusa nta kibazo pe none se ubundi ko mumbonye mukirukanwa muramukijwe n'amaguru bimeze bite ibiri kubahiriza oya twari turi kwitoza kwirukanwa uyu n'umutoza wa vuduka eh yararimo ntoza kwirukanwa uyu n'umutoza niyo maguru asarwa yawazanye ariko umba sa ngaho genda nta kibazo sibyo ntawe n'inzirwa nshaka urashobora eh bana kabisa ngaho genda ndafuye washaka ndase wone shaka ntawe ngiye gusa tu ngo tuvugane tamwe tuvugane ngiye sawa eh nawo uzo bose Halamuona, yes boss. Yes, ibyishimo ni byiza kabisa. Kubona unacira n'inzoga. Kubera ukuntu nkoreye umunsi. Ndagusubiza mpagaze kabisa. Ewa munsi ngomba kugukora kurabizi ko ngendenze, ngomba kugezaho ewa ibintu fresh. Reka mubwire. Ibi byishimo rero biri no kunegera gukubita icupa. Ngo iki? Gukubita icupa. Ibyishimo ko byabari bibi. None se mwakugende kuri umunsi ntakazi ndi gutanga. Ndakubwisa ko dushaka akazi. None sinabakoresha iki? Dore ngo uyu wa mwana nari muzanye. Mwana? Yes. Nigeze nkubwira ko mfite roferina. None se ubundi abana biwanyu bagira imitwe ingana gutya? Nuko navumbutse ariko ndi umwana pe. Uri umwana? Nuko navumbutse. Uzi ko uyu mukobwa yagiye hari aho mu irushanwa rya ba Miss. Uzi ko yagarukiye finale? Ubusa ubwo Miss bwari bwabereye he? Hari mu kihe gihugu? Cya parike, cya Nyungwe. Hari mu kihe gihugu? Naga kubeshya pe. Ejo bundi ninjiye mu gikorwa aho bari bari kuwutorera mwese. Abantu bose batangara. Kuko ari njye mukobwa wari uri mu mwese. Aho uvugishije ukuri. Cyakora uvugishije ukuri. Kuva waba. Ni cyo kintu numvise uvugishije ukuri. Ara ni mwiza aho. Cyakora. Reka nze nkwereka aho ngiye kugufasha. Yes, yes. We bikore na ndakurebera na haribi. Oya reka nkajya. Eh. Eh, je rero ni no bitira kugaragara n'izo mafaranga tanga. Bono no bitumwe para hone nzi ko bango. Ko ga numuro bakuge kwa natumwe parike. Ukosha. Bengeze bakubwira ko umubiri wanje giye ari muvoma ku buryo umuhungu wanje ari ibyo abonye byose. No swisi wa mukobwa se nari munzanye. Toka kambi kwa kabwirwa inkuru mbi. Apfe nabe. Eh, ejo nzanze ejo yamereza. Waje ejo nzanze yamereza. Kahambirwa gahabu. Wagisaziwe. Gasabe bikuriye. Subindi we kubera cyunzana kubasaze. Nyasaze vuba nago nange nanzu na asaze vuba nange nago nzo kuyasaza. Tebe rukora twirukana n'ikibanda. Umva tozongera kunzana kubasaze nkaba ngaho. Kandi abasaze nkaho ngaho nza. None subundi wowe nago uri umusaze. Wowe nago uri umusaze nago umbujije amafaranga. Nanzu ko ngiye kukuryaho basa kama na makeya. Nawe uri umusaze sha. Imyanda yose bayore baza rinde furafura. Furafura se gende irya byose. Jewe ni gute witoroka bwa nguranyanze kandi giye furafura nta kibazo cyanjye giye nta makosa yanjye oya furafura we ungeza ubu ngungize gutya nahita nkuruka ungeza amakosa ya furafu maze kuguhaga mbikubwire maze kuguhaga rwose ibyo guhora umbwira nguranyanze uranyanze giye wakugira ngo nzababare giye ndafata umwanzuro kandi umwanzuro wa kigabo urumva pano wa kigoro umwanzuro simeze ute reka mfata reka ni yaho oya oya Oya, nese kwiyahura byari birimo wowe. Ibyo se ni ibyo kumfata umwanzu. Kwiyahura byari birimo? Kwiyahura byari birimo? None se urashaka kunyanga rero. Oya ariko ugira amafuti ibyo ni ibintu bikomeye. Ugira amafuti kandi? Ugira amafuti furafura maze kuguhaga. Oya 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 oya. Ako se uzi kuri seriye mwana, uzi kuri seriye. Najyamo da. Oya genda buhagaranga ujyamo se ujyamo hehe. Nge nana kwiyahura. Uyamo se ni iki? Urumva nge nana kwiyahura nge nagendaho kugira ngo ngewe ngomeze mbabare. Urumva nge nta kwiyahura da. Ako se ibi yaje gushyikira kibi. Dushaka yahuri. Ngende. Genda. Ni yahuri. Ariko kuri kuvugira ngo akutagenda. Are. Ero. Ngese nakwiyahura. Gutakiye. Nge nakwiyahura. Ariko sha uskuru umugome. Ahubwo ari sinzi nkubwire. Ubutadonza. Oya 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 bari wahuja bari wahuja mota. Kigali we
Kigali nziza capitali y'u Rwanda. Sister, umva sister. Sino wa hino. Umva mubiye. Sundi usanzwe nzi njewe. Muzi muzi hanganye n'uhagaze. Ubundi se nguze urumuntu nyine. Ndimo ndakubona urumuntu. Ese ufite igihunga njewe ubundi muri karitsi ndumukire. Ubwo subwo ibyo ngivyo mu kuvugana. He ndumukire muri karitsi nyine. None se bindebaho iki? Birimo bindebaho iki?